Mwiriwe neza, njyewe muri kumwe nitwa Teta, ngiye kubagezaho inkuru irangira y'umukobwa Clarisse. Abanyarwanda bajya bavuga ngo uwarushye ntaruhuka, ariko nyamara uwarushye araruhuka iyo igihe cyo kwigishwa n'ibibazo kirangiye, haza n'igihe cy'umunezero uko byamera kose. Ntimwibagirwe kudushyigikira, mukore subscribe, like, share and comment. Hanyuma tuzakomeza kubana no mu zindi nkuru zikurikira. Reka dutangire inkuru yacu. Yatangiye agira ati: "Nitwa Clarisse Uwineza, mvuka mu muryango w'abakirisitu, twakuze dutozwa gusenga no kumvira. Mama ni umuntu usenga cyane, ahora atakambira Imana mu bibaye byose. Twakuze tubona papa, ariko nyuma papa yaje kuburirwa irengero. Mu by'ukuri na mama iyo tumubajije aratubwira ngo ntago azi aho ari. Byari mu gitondo nk'ibindi, papa arabyuka ajya mu kazi ariko ntiyigeze agaruka. Twabaga i Kigali kandi data niwe wari utunze urugo, nuko nyuma y'ibura rye mama byaramucanze afata umwanzuro wo kuva i Kigali. Nuko aratwicaza aratubwira ati: 'Rero bana banjye, ibya Kigali murabizi twabishobora mu gihe se adahari. Ni muri urwo rwego rero nshaka ko tugurisha inzu, dore ko yari nayo mutungo yonyine twigirira, nta wundi mutungo rwose twari dufite imbere n'inyuma. Nuko twimukira aho twabashaga kubona ibidutunga, aho twaguze inzu iri kumwe n'isambu. Nuko tuhageze rero twatangiye kujya kwiga mu kigo cyari hafi aho. Ubwo naje kumenyana n'umukobwa tuba inshuti rwose, akenshi na kenshi tukajya tuba turi kumwe, twakomeje kujya dusurana, nkajya nanamucaho tugiye kujya ku ishuri, kuko aho yabaga yari yo nzira injyana ku ishuri. Haciye iminsi rero naje guhura n'umusore wari utuye hafi y'aho iyo nshuti nungutse yabaga. Uwo musore twabaye natwe inshuti, ariko yarandutaga cyane. Yari mwiza rwose, kuva ubwo sinararaga namubonye. Hari n'ubwo nawe yazaga ku irembo ry'iwacu akantuma aho abana bikinira, nkagenda tukicara ku muhanda cyangwa tukamanukana muherekeje tuganira. Uko ibihe byagiye bigenda bihita, naje kuryamana n'uwo musore. Ntibiteye kabiri biba akamenyero, ko yaje kuntera inda mbimenya nyuma y'amezi 2. Nuko mbimubwiye ansubiza agira ati: 'Ariko warasaze, njye niyo najya kubyara sinabyarana nawe, kandi uramenye sinzongere kukubona iwanjye.' Sha, ibyo byarandenze."